ubushomeri ni ikibazo gihangayikishije abantu benshi. Ushobora kuba uri kureba iyi video ufite akazi ariko si bivuze ko atari abashomeri. Ushobora no kuba uri kwireba uri umushomeri. Leta iti kugira ngo ubushomeri bucike twihangira imirimo. Yego. Ikibazo ni ikingiki. Kuri umushomeri igishoro kiravuye. Ni gute se umuntu atangira business atangiriye kuri zero? Gihumva abantu bari kubivuga ngo natangiye business imereye kuri zero ngo ntunucuruza meet you iki ibyo muri iki gihe biragoye ko bibaho nicyo kintu wakuruhere kuri zero ugatangira business nibyo bibaza ibyo bibazo reba iyi video kuva itangiye kugeza irangiye nicyo kintu tugiye kuganira guha ikaze niba usanzwe uri umusubscriber kuri channel yanjye wabonye ko iyi ngiyi ari segment cyashya cyangwa se indi seri y'amavideo ngiye kuzajya nkora yitwa business and akazi business n'akazi mvuga byise business n'akazi ni ibintu bitandukanye mu kinyarwanda sinzi ko umuntu yita business ariko ni ijambo ryumvikana umuntu ufite business ni umuntu ufite abantu bamukorera ufite akazi ni umuntu ufite ahantu akora ku kazi ya nibyo tuzatuganira muri iyi segment kuvuga muri iyi seri y'izi video business uko umuntu akuza business maze imyaka 5 nkora business natangiye gukora business igera n'ifite imyaka 19 nibwo nafunguye business yanjye ya mbere hari ibintu byinshi nagiye nigiramo hari ibyonzi ariko hari nibindi abantu bazi niyo mpamvu nagashishikariza kujya mwandika muri comment niba ufite business ko wumva mvuze ikintu nkaba nkivuze uburyo wowe wumva rwose atari cyo nyandikira umbwire uti ibi ngibi ntago ari byo nanjye nkeneye kwiga ubwenge hano tukaganira yego nanone niba wumva ikintu mvuze ari sawa mbwira muri comment umbwire uti ibyo ngibyo uri kuvuga ni sawa koko mbere yuko dukomeza rero nakwibutsa iki nkeneye ko izi video zigera ku bantu benshi gukora share niba uri kumva rwose ibintu mvuze ari byo kora share ushobora gusharinga kuri Twitter ushobora gusharinga kuri Facebook ushobora gusharinga ushobora gufata aka video kaka tukagashyira kuri Instagram kuri status yawe ya WhatsApp aho ushaka abantu benshi mbese izi video zibageraho niba wumva nawe zigushimishije ikindi niba ari ubwa mbere wagera kanda aho ngaho umutwanditse subscribe kugira ngo utaha indi video nkingi itazagucika nurangiza kandi niyo nzogera ya notification uyu munsi rero muri iyi episode ya mbere ya business n'akazi tugiye kuganira ni gute ubundi umuntu ahera kuri zero agatangira business ibyo bintu bibaho byumve nawe guhera kuri zero ugatangira business ubundi iyo wumvise business bisobanuye igishoro gutangira business bisobanuye igishoro bisobanuye capital nta muntu utangira business adafite capital none ni gute uzihangira imirimo uhereye kuri zero. Urubyiruko rwinshi rukora ikosa ryo kumva ko kwihangira imirimo ari ukujya muri RDB kuko gufunguza business ari ubuntu ukagenda ugashaka izina rya kampani yawe ukaryita warangiza ukavuyeyo ukareba umushuti wawe uzi gukora logo akagukorera logo byarangiza ubwo bikaba birangiriye aho ngaho ntuzigere uyisorera birika birarangiye ukicara ukajya ubwira abantu ngo mfite kampani ntabwo ibyo ari byo kampani isobanuye. Kampani isobanuye kwinjiza amafaranga ukaba uri gukora mbese uhera ku busa sumva ko nawe harimo ikibazo kera ntibivuze ko abantu bataheraga ku busa umuntu yashobora gutangira azunguza ikarito yatangije igiceri cya 50 yashoboraga guhera ku mafaranga make agatangira ariko ubu no gucuruza miti yo byagusaba 150,000 byo gutangira cya 200 avese niba udafite iwanyu bari buguha amafaranga y'igishoro urumva ko ni ikibazo gikomeye umuti wacyo rero ni uwuhe niba uri umushomeri akakanya ikintu kwiye kumenya ni ikindiki ntago ariko saryawe ariko nanone ushobora gusanga impamvu uri umushomeri ari uko hari ikintu ubura kugira ngo byumve ngiye kugura urugero rw'umusore tumwite Eric Eric muri secondaire yize imibare na chimie cyangwa se imibare na physique kwa kundi mu Rwanda twiga combination arangije secondaire yabona ko nta kintu azi gukora gifatika mu buzima busanzwe kuko nta kazi yari kubona n'ubwarimu babuha umuntu wize ubwarimu ntago yabwize arakora iki nyuma yo kubona ko nta kintu ashoboye gukora yagiye kwiga kaminuza muri kaminuza yiga businessman na management nanone igihe yasohokaga kuko nta muntu mu Rwanda ufite business wari kumuha akazi nka managingire yakomeje kuba umushomeri yego azi gukora hari ashobora kubikora mu ishuri yarabyize none uwo muntu nzi ko ari abandi benshi bameze nkawo dufatiye urugero arakora iki ngo azabone akazi ngo azatangire business ye ko nta gishoro afite icyo nicyo tugiye kuganira muri iyi video
Uyu musore wacu rero tujye kuganira ibintu bine byibuze bine ashobora gukora kugira ngo ave ku mushomeri agere ku muntu ufite akazi. Ntabwo ibyo bikorwa mu mwaka umwe, ntibikorwa mu myaka ibiri, ni mu gihe kirekire. Nibyo tugiye kuganira. Ikintu cy'ambere niba uyu musore agomba gukora ni ukugira icyo twita mu cyongereza soft skills. Soft skills ni iki rero? Uri kumvamo amagambo abiri, soft na skills. Skills ni ubumenyi. Soft ni iki rero? Wumvise u Rwanda ko rushaka kuba icyo bita mu cyongereza knowledge based economy. Tuve mu buhinzi, tuve mu bindi bintu, tugire mbese economy ishingiye ku bwenge. Soft skills ni ibintu ushobora gukora ariko bishingiye ku bwenge. Ibyo bikubiyemo iki rero? Bikubiyemo kuba ushobora kuba umu sales, ukaba uri ukora sales and marketing. Bisaba ubwenge. Ushobora kuba uri umufotografi, ushobora kuba ukora video, ushobora kuba ibintu byinshi bisaba gukoresha ubwenge, ushobora kuba comptable, ushobora ibintu byinshi ariko bisaba gukoresha ubwenge. Wabonye ko mu Rwanda haje amashuri menshi abyigisha, ariko yigisha igihe gito. Uri kubyumva? Yigisha igihe gitoye. Nicyo ngicyo rero bisaba. Ushobora kwiga igihe gito muri ayo mashuri, ugatangira kubikoresha ngo turacyari ku ntambwe ya mbere. Andi ushobora gukora soft skills ni muri internship, muri stage, kujya kwaka kwimenyereza. Niba ufite ibintu wize mwishuri ukaba uri kubona utabona akazi, bireke, wibya kubyihambiraho, genda ushaka ahantu bashobora kukwigisha. Nk'ubu habaho soft skills abantu benshi batazi ko zibaho. Habaho nk'ibintu bita copywriting, kwandika amagambo ajya muri publicity, sibyo? Amagambo nyine asanzwe. Kuba tuvuga urugero, ndi gukora iyi video, iyi video uri kubona ni freestyle, ndi kuvuga ibyo nshaka. Hari video nshobora gukora ari nka publicité y'ikigo runaka, iyo uricara ukayitekereza ukandika buri jambo riri bugemo, ushobora gusanga iyo tari uyifite, bashobora kubikwishyurira. Urumva rero icyo ni ikintu ushobora kwiga. Ntabwo abantu benshi baba bazi ko bibaho, ariko wabyiga. Niba ufite ububasha bwo kujya kuri internet ukaba wumva icyongereza, ushobora kwiga copywriting, ukagenda ukabwira abantu ko wayize. Bashobora kuguha akazi, ushobora kudatangira ari wowe wa danje urimo, ariko bashobora kukaguha. Niba wumva ufite impano koko y'ubuvanganzo yo kwandika, kuki utahera kuri icyo ngicyo? Ushobora kuba ukunda gufotora, ufite telefone yawe ufotora neza, ushobora kugenda ukatangira kwiga ukiga gufotora. Ushobora gutangira utajya ubona uburyo nyine ubonamo kamera ngo ufotore. Saba internship ujye uherekeza umufotografi. Umunsi azaba yabonye ibiraka byinshi azakoherezayo. Urumva soft skills icyari cyo? Ujye ubona kenshi nko mu mujyi kuri Atene, abantu benshi baba bari gukora amatelefone, bari gukora amakompyuta. Ntabwo ari ubumenyi bavukana, kandi ni ubumenyi umuntu wese yagira, kandi ni ibintu byinjiza. Donc gira ikintu umenya. Kuri rwa rugero rwa musore wacu rero, yize icyo twakwita sales and marketing, kugurisha. Donc akaza muri company mukamubwira product mufite, akajya kubashakira abakiriya. Urumva icyo yatangiye kwiga? Yakigiye rero, yagiye ahantu bafite akazi, bamubwira ibyo bakora, bamwigisha uko azajya abigenza, atangira kubashakira abakiriya, bakamwitaho, bakamumenyera agatike gatoya, atangira gushaka abakiriya. Ageze aha arabimenya, batangira kumuha komisiyo. Urumva ko yatangiye kugira udufaranga abona. None se ni gute ari buvaho ngaho yerekeza ku gukora business ye noneho? Aho ngaho noneho hari ikibazo gikomeye. Kugira ngo ukore business bisaba igishoro, kandi akenshi akazi umuntu aba afite ntabwo kamuha igishoro mu buryo bworoshye. Rero niba ugiye gukora business uhita uva ku kazi kawe, oya. Wa musore wacu nyuma yo kubona ko ashoboye gukora sales and marketing, yabonye ko adashobora kuriringa ku kazi kamwe ngo abe ariko arambiriza aho ajya akomeza gukora. Uzi icyo yakoze? Kuko kuri ka kazi bamuhemba kuri komisiyo y'abakiriya yazanye, kandi buri gihe akaba ajya guhura n'abakiriya benshi bakeneye ibintu bitandukanye, yashatse n'ahandi hantu bashobora kumuha akandi kazi nka ka kandi akora ahandi, nabo bakamuha komisiyo akagenda amenyera. Uri kumva ko yatangiye kubizamo. Uko noneho yagiye ahashaka, urumva aretse umukoresha umwe afite babiri. Urumva rero Eric niba amaze kwiga ikintu cyo gukora ya soft skill, yize gukora marketing and sales, afite abantu babiri none bakorera. Urumva ko yatangiye kubizamo, ashobora no kugira business ye none aho tugeze ahangaha. Arayikora te rero. Iyo umaze kugira soft skills, urumva watangiye kubona amafaranga. Ntabwo amafaranga ushobora kubona urumva ashobora gutangiza business. N'ubushobozi bwawe ntibutangiza business. Kubera iki rero? Akenshi gutangira business ukiri mutoya cyangwa se uhereye ku bumenyi, aturuvuga ngo wafashe capital nini, biba bisaba gukorana n'abandi bantu. Kubera iki? Akenshi umuntu umwe
ntago afite amafaranga yahemba abakozi igihe kinini ngo bamukorere. Gutangira n'abandi bantu rero icyo bigufasha ni iki? Kuko baba ari inshuti zawe, akenshi nabo bafite ubumenyi ukeneye, buri wese agira akazi akora muri ya business, buri umwe. Mushobora gutangira muri batanu, gusa ntibikunda gukunda abantu batangira ari benshi cyane. Reba mu nshuti zawe izifite ubushobozi, mufite n'intumbero zimwe, mushobora gukorana, mutangire mukorane. None mutangira gukorana, urazana ya expertise, bwa bushobozi ufite, nabo bazana ibyo bafite, mutangire mukorane. Ibyo ndi kuvuga ku muntu ukiri mutoya. Umuntu ukiri mutoya ikure mu mutwe kuzatangira business uri wenyine, ibyo ntibishoboka. Ibyo ntago bibaho. Shaka abandi bantu mutangirana, ukuzakura wenda uzagenda ugira igishoro, ubushobora kugira business yawe wenyine, ushobora gushyiramo abandi bantu bakagufasha. Nibyo ngibyo. Tuvuye rero ku rugero rwa Eric, hari ibintu byinshi ushobora gutangira gukora wowe turi kuvugana aka kanya. Ntabwo uzaca muri iyo nzira mvuze, kuko nafashe urugero rw'umuntu uri specific. Ushobora kuba ukora ibindi bintu bihabanye n'ibyo ndi kuvuga. Ushobora kuba uzi gukora accounting. Ushobora kugira ibintu byinshi ukora. Mu Rwanda abantu benshi bakenera gukora imisoro. Hari business nyinshi ntoya abantu bibagirwa kudeklara imisoro. Ushobora gukora ibyo ngibyo. Ushobora gufata abantu ukajya ubadeklarira imisoro buri. Hari abadeklarira buri kwezi. Wagira abakiriya benshi kandi yavamo business nini. Nini ushobora no kuexpending ukayisohora ikava mu Rwanda ukajya no kuyikorera ahandi hantu, kuko ufite nyine expertise, ufite ubushobozi muri ibyo ngibyo. Ntabwo abantu bose bagomba gutangira business yo gucuruza inkweto, yo gucuruza imyenda. Hari business nyinshi watangira uramutse utekereje kure. Gusa menya inzira. Inzira ni uko nta muntu uba ari umushomeri ngo ahita akora business. Ntabwo mbese gukora business umuntu abikora kuko ari umushomeri. Umuntu akora business kuko abikunze, kuko ari passion, kuko afite ubushobozi bwo gukorera abantu ikintu runaka. Tugira defo yo kumva ko ubushomeri busobanuye kwikorera. Ntabwo umuntu ava mu bushomeri ngo yikorere, ntabwo ibyo bintu bibaho. Uvuga ngo ni kuba kundi umuntu yikorera yabona akazi akajya gukora akazi, ntabwo azi ibyo yari arimo. Umuntu yikorera kuko nyine abikunze, kuko ari passionate, kuko yumva ko bizana amafaranga. Ntabwo umuntu yikorera kuko ari umushomeri. Niba uri umushomeri rero uko ushaka kwikorera, tangira wige, umenye ko kugira ngo wikorere bisasaba kuba warakoreye undi muntu w'igihe runaka. Siko buri gihe bigenda, ariko nabwo ni ngombwa gukorera undi muntu ukiga uko ibintu bikorwa. Ibuka zante za ntambwe nke nizo z'ingenzi. Gira ikintu umenya gukora. Ushobora kukiga wishyuye amafaranga ukiga igihe gito, cyangwa se ukajya gukora internship. Nanone tangira ukore nyine, ukorere undi muntu. Ni icya kabiri. Icya gatatu, shaka abandi bakiriya batari uwo muntu wenyine ukorera. Utangire ushaka abakiriya ariko bakeye nyine ushoboye gukorera. Nutangira no kubona uri kubura umwanya ushobora gukora business yawe koko, ukeneye abandi bantu bagufasha, jya mu nshuti zawe, abantu mushobora kuba mufite vision imwe. Mutangire kampani, wibuke, mukore amasezerano, muvuge muti uyu nguyu afite iyi migabane, uyu niwe utuyobora, burya nta kampani ibamo abantu bangana. Kampani ibamo abantu bangana birapfa. Niba muri batatu biragoye ko mwese muba mungana. Hari uwazanye igitekerezo, ubundi ni ngombwa ko muwe mwese muba mungana. Ariko commitment muzagira kuko itangana, igihe muzashyiramo, ibyo tuzabivuga mu yindi video, ni gute abantu bagabana company, ubigenza gute kugira ngo abo mukorana mutazavuga ko mwabakuriye iki ko muri business, ibyo byose bibaho. Ariko mugirane amasezerano niba mugiye gukorana muri inshuti, bitazabateranya. Urakoze cyane. Kuburebye iyi video ukayirangiza, ni ibintu bishimishije cyane rwose. Bitumye winjira mu banyamahirwe bake bazajya batsindira ibihembo buri munsi. Kugira ngo umubwire ibyo bihembo rero, banza ukande subscribe na notification iyo nzogera. Wabikanze? Igihembo nyamukuru ni ukujya ureba video buri gihe uko nyishyizeho, ukayireba uri uwa mbere, kandi iyo video kuyireba ni ubuntu. Nta kintu wishyuzwa na kimwe. Hari ibindi bihembo se wari utegereje? Ibi ni biki abanyarwanda bakora umuganda? Icyo ni igihembo, kureba video y'ubuntu buri munsi. Uzajya uba uwa mbere, uzajya uyibona. Ahubwo tubonane muri video ikurikiyeho.